Mbifurije amahoro y'Imana mwe mukurikirana ibyo cano. Njye basuhuza nitwa Joseph Tuyishimire, bagezaho ibiganiro bitandukanye binyuze kuri iyi cano. Uyu munsi nifashishije igitabo cy'Ibirari by'Insigamigani, igice cya kabiri, nabateguriye inkomoko y'umugani ugira uti: "Bamushyize igorora." Ni mu kiganiro cy'amateka n'umuco. Uyu mugani uvugwa kenshi mu Rwanda bawerekeje ku muntu bakuye mu mage bakamudabagiza, niho bavuga ngo bamushyize igorora. Wakomotse ku Munyagisaka witwaga Rumanzi ahagana mu mwaka w'1700, usirwa kandi n'Umunyanduga witwaga Shabwega bwa Rubunge, ni umwenegito Ruhonguwo, ni ahagana mu mwaka w'1800. Aba bombi bashyizwe igorora. Rumanzi yashyizwe igorora rya Bishenyi mu Buganza, Shabwega ashyirwa igorora rya Buhoro bwa Ruremacumu mu Nduga. Bamushyize igorora. Uyu mugani rero uri ukubiri. Ubwa mbere, Cyilima Rujugira yarongoye umukobwa w'Umunyagisaka witwaga Rwesero rwa Muhoza, se wabo wa Kimenyi, babyarana umwana. Hanyuma uwo mwana bamwita Ndabarasa, yaje no kuba umwami w'u Rwanda, yitwa izina ry'ubwami rya Kigeli. Bukeye Ndabarasa amaze guca akenge, bamwohereza i Gisaka kwa nyirarume Kimenyi ku buryo bw'imitsindo. Ubwo Kimenyi yari afite umunyanzoga rero witwaga Rumanzi. Uwo Rumanzi ngo akunda Ndabarasa cyane, akamumenyera inzoga y'agasusuruko n'iya nimugoroba, bituma na Ndabarasa amukunda. Ndabarasa amaze kuba umusore, abwira Kimenyi ko ashaka kumusaba ahantu ho kubaka. Bukeye Kimenyi ajya kumuha imisozi yo kubakaho, amuha Rundu na Gasetsa. Ndabarasa abwira nyirarume ati: "Wampaye na hariya haruguru ya Gasetsa?" Abivuga atunga y'umuheto. Kimenyi abibonye abona ko ari imitsindo, abwira Ndabarasa ati: "Abanyarwanda mugira ubwira, urangaruriza igihugu uruhembe rw'umuheto." Kuva ubwo Kimenyi yanga mwishywa we Ndabarasa, aramusezerera, hagaruka mu Rwanda. Haciyeho iminsi, Ndabarasa yima ingoma y'u Rwanda. Amaze kwima, Kimenyi ahita atangira kwanga wa munyanzoga we Rumanzi, aramunyaga. Rumanzi amaze kuba umukene bikabije cyane, yigira inama yo gucika ngo aze mu Rwanda. Muri we ati: "Wasanga Ndabarasa wenda ubwo twabanye neza yazankiza." Inama amaze kuyinoza, aracika, asanga Ndabarasa imwurire. Ndabarasa amubonye aramuyoberwa. Rumanzi aramwibwira, amubwira n'uko ibyo byagenze. Ndabarasa amushyira mu banyenzoga n'abozi ngo bamumenye. Rumanzi yakirwa atyo. Bukeye Ndabarasa amugabira umusozi witwa Gorora rya Bishenyi, amuha inka nyinshi. Ageze igorora rero arakira, aratunga, aratunganirwa. Ubwo Ndabarasa aba amushyize igorora. Naho umukomero wundi wo gushyirwa igorora wabaye ku ngoma ya Gahindiro atuye i Buhoro bwa Ruremacumu. Yari ahafite inzu araramo kitwa Igorora. Rimwe umugabo witwa Shabwega bwa Rubunge w'umwenegitore, bene wabo baramunyaga, aza kubaregera Gahindiro, arabatumira. Rero bahageze baraburana. Baburanye Shabwega aratsindwa. Amaze gutsindwa baramucukura, baramuhindura umukene rwose, umukene wa wundi utarebeka. Bukeye Shabwega yibuka kujya kuganyira Gahindiro ubukene bwe, yatunguka abanyagihe bakamuheza ku kagambane ka bene wabo bamukomanyirije. Umunsi umwe Gahindiro aza ku karubanda, Shabwega yajya kumwegera bakamusunika. Hanyuma rero Gahindiro arabirabukwa, aramuhamagaza, amubaza icyo ashaka. Shabwega amutekerereza ubukene bwe. Gahindiro agira impuhwe, amushyira mu banyagikari, aramubashinga. Haciyeho iminsi amushyira mu nzu ye yitwa Igorora, akajya amusasira. Shabwega akora hasi, yongera kuba Shabwega bwa mbere, ava mu bukene arakira, arakira rwose, aradendeza, aradabagira, bitewe n'uko Gahindiro amushyize igorora. Ushatse kujya kubonana na Gahindiro agahongera Shabwega ngo amusohoze kwa Gahindiro amuhakirweyo. Nuko rero uwo mugani wo gushyirwa igorora waturutse kuri Rumanzi w'Umunyagisaka na Ndabarasa yagabiye igorora ari umukene, biramukiza. Hanyuma rero akanakomoka no kuri Shabwega Gahindiro yashyize mu nzu ye yitwaga Igorora, hanyuma akamumara atyo ubukene. Uwo mugani uragenda uramamara, wamamara utyo mu Rwanda, uwo babonye wese avuye mu mage ahembutse, kimwe n'uwo berekeje aho yishyikira, bati: "Bamushyize igorora." Gushyira umuntu igorora, kumumara agahinda akagira umudendezo. Nsoje mbifuriza ibihe byiza, mukomeze mukurikira ibiganiro byacu, hari nako mukora subscribe kuba atarayikora, birumvikana ko ari icyo gihe. Ye mwumvaga nitwa Joseph Tuyishimire, nakagaruka mu biganiro bitaha, mugira amahoro n'ubuzima buzima.